Ari wowe wabyitwaramo ute? Nonese wari ugiye uzi ko biragenda gute? Kubera bariya baganga ntabwo bashaka ko mva hariya, baguma bashaka kuguma bankonsomamo amafaranga gusa. Naho bati reka ngende, phone nuko yahise nzimana, ndamubwira aje kureba abana. Mwese waragiye ujya hehe? Ko aribwo twari tugarutse kureba ubuzima bwanyu, waragiye ujya hehe? Narizibiye niziriye hano mu rugo, usanga nta n'umwe uhari. Usanga nta muntu uhari n'umwe. Ujya hehe se? Nashatse aho kuryama. Nese ko wari usize abana, wari uzi ko n'ubu umeze nabi cyane? N'ubu umeze nabi cyane? Uko watubeshyeye Ibura, umuntu n'ubu ngo ameze nabi cyane. Ntabwo nyine mba nkubwiye. Iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent, iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent, ntekereza urugendo rurerure mwagenze kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana. I love you so much, come to me, come to me. Je t'aime trop, nalinga mingwana. Manzi na Innocent, nukuri ndabashimiye, mwahisemo neza, nukuri muraberanye. Manzi na Innocent, isonga mbere turabashyigikiye. Nyine ndabona amaze kutubwira ngo agiye kuza, turebe, ariko banza atameze neza nyine, tumutegereze turebe. Akora mu byo ashobora kuba ameze nabi cyane, mwana ashobora kuba ameze nabi byataje, kuko umuntu wari urimo kumufasha arimo no kumukorera amasuku nyine nabonaga ndumva aje. Kuzanye amatsuru ntabwo yabasha kwicara hano. Ntabwo yabasha, ugikojeje hasi. Ntabwo yabasha kwicara aha. Kuki ujyanye kure se? Wayizanye hano hafi kugira ngo urare. Ntabwo hano niho apfuye kuba haba hari akantu. Oya, yizane hafi kugira ngo nyine tujye tumuhereza mikoro. Oya, mikoro urayimuhegeza ni ku bunebwe, ariko se warine mwabanje guca. Ako kamerama. Ngiye kumuzana rero ubwo. Kameramani hano si heza. Hano hantu si heza, nawe wahava. Sibyo? Dore ye ako kamera. Hasani rero mbabwira ukuntu ameze. Sako turi gukinira mu burwayi bw'abandi. Hasani ariyemera cyane, ariyemera byatari ngango ntiyahaba da. Muzatubwire muri comment tumubereke. Rimwe nanjye nzafata kamera nzajye mu kamera. Mbere ukuntu ameze n'ukuntu aba yiyemeye. N'ibipotapota bibi. Shamana yanjye we. Disigura rwose ukuntu disigiriraga morale, ukuntu nazaga akanyihera agakoma. None yararembye. Inzara igiye kuntsinda aha ngaha. Kugira ko yatinzira. Kamera muri mubiri. Kamufashe se? Kamufashe. Kiratu. Kamufashe. Siko mbona kirembye cyane. Iki Umunakiranye ese ko afite na bimwe bipfuko byo kwa muganga? Ese umuntu Kamerama wawe ngwino ho wenda ujye aho ngaho. Si yabasha kweguka se so tugiye ko yabasha kuvuga? Yagerageza ariko birasaba ko Bero uko rwa ruhande ntabwo ari ko kururira. Wanije agatebe. Kubera umubyibuho rero nanjye simbasha kugereka aduhereza agatebe. Bera wabasha kweguka se? Ndavuga neza uko nta kibazo. Ndavuga umeze uko nta kibazo. Kawenda mikoro nyishyire hano. Ikintu ushaka kwireke kuno nta kibazo. Nsanzanira agatebe. Ihangane rero ugire iminota mikeya. Baragerageza ntari bagusobanurira. Nta kibazo. Nese Bera bite byawe? Cyarembye aho wajya mu cyarembye cyane. Ese ko gifite igipfuko cyo kwa muganga? Wamuteye nimugoroba. Waje se nawe ukabuhari iki? Ushaka kumbaza se? Kanze gato. Twaje kare ukiryamye, oya barimo kugukorera ngo utuntu tw'udusuku sinzi. Nese umeze gute? None umeze nabi cyane. None umeze nabi cyane uko watubeshyeye Ibra. Umuntu n'ubu ngo ameze nabi cyane. Ntabwo nyine mba nkubwiye. Yicarire hariya nacyo. Ko watubwiye ngo uragize none ukaba wumva. Nyine mba nkubwiye bitewe n'uko mu mwanya washize ukuntu yari ameze. Ubu nibwo mwese ubona ko ari kubasha kuvuga. Ari kutubwira ngo ameze nabi cyane. Ese Bera, ahandi nyine bimeze gute? Urumva twaje kare baratubwira ngo hari umuntu uri kugufasha mu nzu, ntitwabasha guhita tukubona, ariko wenda turagira ngo tubwire. Yari yanze kutubwira ikintu basanze urwaye, ariko tubwira ko urakitwibwirira basanze bimeze bite ibizami bagufasha. Bimeze gute se? Bimeze gute? Ibibyimba mu nda. Ibibyimba mu nda. Hari ibibyimba umuntu arwara mu nda bigasaba ko bamubaga, hari n'ibindi bibyimba umuntu arwara bigasaba ko bamuhereza imiti bikazashira. Byaba byaratewe n'iki se? Ko umuntu akunda akenshi abantu bagira ibibyimba mu nda abantu baba batarabyaye cyangwa batarashatse ahari sinzi. Igora? Cyangwa byatewe n'uko wari warabyaye, wabyaye bakubaza. Ese ubu byaba byaratewe n'ikira? Urumva ko ibintu binjya mu nda urumva nibyo. Urumva ko nari nsanzwe mbimaranye igihe. Muganga yaravuze ati rero nutagira ngo bakubage ushobora no gupfa. Nese bakaba baraguteye amaserumu menshi cyane angana kuriya gute? Ariko kubera Ega hariya twari turi urabona nta kundeba ngo barebe uko bameze. Waramutse umukobwa? Umukobwa akatunyura ntadusuhuzera. Ni abaturanyi bawe ko batagusuhuza se bajya baza kukureba? Nawuzemo. Hano buri wese amenya n'uwaza kugusuhuza. Reba ukuntu aduciyeho kamerama, habe no kudusuhuza habe no kuvuga ararenga. Ndebera we. Ubu ngubu nta n'uwaza kugutekera n'agakoma. Nta n'uwagaburira n'umwana wawe. Nyirinzu cyakora mana ibintu birakomeye. Ahandi ubundi umuntu yarwaye mu gipangu Aba bana baba babana neza n'abandi baturanyi ku buryo yagira ikibazo bakaza bakamufasha, ariko ngande hari n'abo nahoze mbona bari kumesa ariko habe no kutuvugisha. Ibro ngo baba rukirimo kutubwira. Ese kwambara ibintu. Sinzi no gusinzira niyumvira amezi amwe yaraheze bambaze. Numva ubwoba bwinshi ko ashobora kubaza. Nta kintu waba ufite ahantu bakuvuza neza, nta kintu waba. Nta mituweli ufite uzahava bisaba hafi 480,000. Yego ko waba ihangane ntacyo uzaba. Hanyuma wenda nari ngiye kukubaza ku ubushize turi kwa muganga wari waraturutse wavuye mu bitaro wahunze wasize abana, bitewe n'iki? Imvura igiye. Miliyoni y'amafaranga kandi igeze mwanagiye mu ijoro. Wagiye mu ijoro? Harya nimba mwaraje uwo munsi ugiye namuvuye mu saa 6 za nijoro? Ku manywa. Mvuga yuko ndi bumubwire tujya kugenda kwa muganga kandi yizimya. Mbura uko mbimubwira nuko mwazaho mukambura. None papa Zikra watorotse ibitaro wabanje wabimubwiye? Ntabyo namubwiye. Nese wari ugiye utaye n'abana koko? Oya, abana se hari amasaha menshi yari yishize. Namanza nashatse ntakomeza kuhaguma jewe batakomeza kongeraho wumvise umuriyoni w'amafaranga ari wowe wabyitwaramwo. Nese wari ugiye uzi ko biragenda gute? Kubera bariya abaganga ntabwo bashaka ko mva hariya. Baguma bashaka kuguma bankonsomamwo amafaranga gusa. Naho ati reka ngende fone nuko yasinzimana ndamubwira aje kureba abana. Mwese waragiye ujya hehe ko aribwo twari tugarutse kureba ubuzima bwanyu? Waragiye ujya hehe? Narizibiye niziriye hano mu rugo usanga nta n'umwe uhari. Usanga nta muntu uhari n'umwe. Ujya hehe se? Nashatse aho kuryama. Nese ko wari usize abana, wari uzi ko nk'uruhinja, wari uzi ko biragenda gute ko? Nari mbizi ko ari bugende ari buze. Yari yambwiye amasaha ari buze. Ugasiga n'uruhinja? Ruriya nyine nasohotse mufise aravuga ati ngo udasohoka ngo kagiraho mukadutwara amafaranga. Mpita muryamisha ndamusinzirisha mbona kugenda. Okay. Ubu hanyuma uba muri aka kanya uri kwiyumva gute hanyuma yo kuva kwa muganga? Ndi kubona ugifite n'igipfuko cyo kwa muganga. Bwira ibintu byinshi bana nawe nese wamwisha. Ubundi tugiye gusoza. Ndabona ugifite n'igipfuko cyo kwa muganga sinzi, hanyuma ndashaka kukubaza ukuntu uri kwiyumva turi kugana ku musozo, uvuge n'ikindi kintu wumva wanjye tubwire ukuntu uri kwiyumva. Nyine ni ukubabara mu nda n'umutwe kuko no guhagarara ntibikunda. Ese wasubira kwa muganga ryari? Ni mpaka mbonye ayo mafaranga kugira bambage. Utegereje kugira ngo wanze ubone amafaranga yo kwivuza kugira ngo usubire kuvure ujye kuri randevu baguhaye. Ndumva bikomeye. Ni iki se wabwira abantu bagufashije kugira ngo barushe kwishyura biriya bitaro aho wari uri? Umuntu wafashije ni umwe gusa. Atari twe umva nyine twebwe hari ubushobozi twatanze twari dufite, undi muntu wagufashije ni umwe se? Papa Zikra yaratubwiye ko hari abandi bantu bagize. Ntabwo yamenya ntabwo yari ameze cyane. Uwo nzi ni umumama umwe wenyine kandi yarakoze cyane, ndamushimira aho ari hose. Imana imuhe umugisha, niwe yatumye menya ibyo ndwaye, sinari gupfa mbimenye. Komeza wihangane rero, uzakira. Imana wenda iraza kugira ikintu yakora kugira ngo ubashe kubona amafaranga yo kuzagenda kwa muganga kugira ngo ujye kuri randevu. Imana izabigufashamo, kandi n'abantu nyine bafite umutima ushobora kuba bagufasha bakagira ikintu bakuremera ku buryo ushobora kujya kwivuza. Batubwiye yuko nta mituweli ufite hano mu Rwanda kubera iwanyu nyine ari i Burundi. Batubwiye ko nta bushobozi cyangwa se nta mituweli wabona kugira ngo ubashe kwivuza, ariko hamwe n'Imana nk'uko dukunda kubivuga muri introduction yacu, ibintu byose bigenda neza mu bushake bw'Imana kandi byose bikagenda neza. Oya ntabwo wapfa. Oya ntabwo wapfa kandi. Humura nta kintu waba mu bushake bw'Imana, byose bizagenda neza. Ibyo reka tubashimire. Nta kibazo. Kazitira kodisi ndabona kaba kiturije kari ku matelefone, nta kintu biba bikabwiye, nta kintu kaba kazi gukora nari akana. Umuti wawe wenda wasanga asinzira, ariko turabashimiye kandi nawe ndagushimiye ko washije kuduhamagara kugira ngo tumenyeshe ukuntu ibintu bimeze. Hanyuma nawe Bera ihangane kandi komera, ibintu bizagenda neza, mu nda hazakira kandi humura, sibyo? Turabashimiye cyane. Abakunzi bacu badukurikira, umuntu utarakora subscribe yayikora kugira ngo agende akurikirana ibiganiro byacu tubagezaho. Ciao ciao.